Mutsikiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uno mwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku nyigo z'ingenzi zikurikira Perezida Paul Kagame yashimye umusaruro ufatanye bw'ibihugu byo ku mugabane wa Afrika na Asia bwashibutse kunama yabereye muri Indonesia tariki ya 18 Mata mwaka 1955 naho abatuye mu burasirazuba bw'u Rwanda baravuga gutabara na wacitse ngo mu gihe bahuye n'abagizi ba nabi. Makuru yacu turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda aho abaturage ba Turikiya bakubise abasirikare ba Amerika babiri babarizwa mu ngabo zirwanira mu mazi bikorewe mu mujyi wa Izmir uherereye mu burengerazuba bwa Turikiya. Reka tubahe ikaze makuru yacu ku buryo burambuye mbyo kugezwaho nanjye Mariponi Nkurisa na Jeff Nenzi mugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma bwibutsa ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zaca amakuru yacu ku buryo burambuye. Reka tuyahere kuri Perezida Paul Kagame aho yashimye umusaruro w'ubufatanye bw'ibihugu byo ku mugabane wa Afrika na Asia bwashibutse ku nama yabereye muri Indonesia tariki ya 18 Mata mwaka 1955. Inama yahuje abahagarariye ibihugu 29 byo muri Afrika na Asia byari mu nzira y'iterambere baganiriye ku bukoloni bimwe mu bihugu byari bikirimo n'uburyo amahoro n'iterambere ry'ubukungu byagerwaho. Mu myanzuro yafatiwemo harimo ko ibihugu byari bigikoronijwe byagombaga kwigenga hakabaho ubwubahane bw'ibihugu hakirindwa ubushotoranyi no kwivanga mu buzima bwite bw'ibihugu ndetse hakimakazwa uburinganire. Habitabiriye inama kandi biyemeje guteza imbere ubukungu n'umuco hagamijwe ahanini ku kugabanya guhanga amaso Burayi na Amerika, kurinda uburenganzira bw'ikiremwamuntu no kwamagana ivangura rishingiye ku ruhu. Kuva tariki ya mbere kugeza tariki ya 3/2024 mu mujyi wa Bali muri Indonesia hari kubera inama y'ubufatanye bw'ibihugu bya Afrika na Indonesia ikurikira iya mbere yabaye muri Mata muri 2018. Ni inama Perezida Joko wa Indonesia yatangaje ko izarangira igihugu cye n'ibyo muri Afrika bigiranye amasezerano n'ubufatanye afite agaciro ka miliyari 3.5 z'amadolari y'Amerika. Ku munsi w'ejo Perezida Kagame yibukije ko ubufatanye bw'ibihugu byo kuri uyu mugabane na Asia bwavukiye muri inama imaze imyaka 69 ibaye. Perezida Kagame rero yageze muri Indonesia tariki ya 2/1, uruzinduko rwe rero muri iki gihugu rwarangiye kuri uyu wa kabiri tariki ya 3/2024. Naho abaturage bo mu bice bitandukanye by'akarere ka Musanze bibumbiye mu kimina ngo cyitwa dufatanye kugira ejo heza bavuga ko babangamiwe n'imicungire ndetse n'imiyoborere mibi y'ikimina ngo bigirwamo uruhare n'umuyobozi wabo Gaston Nirembera. Ni bamwe mu baturage mu bice bitandukanye by'akarere ka Musanze bibumbiye mu kimina cyitwa dufatanye kugira ejo heza bavuga ko babangamiwe n'imiyoborere ndetse n'imicungire mibi y'umutungo w'iki kimina, aho batunga agatoki umuyobozi wacyo witwa Girimana Celestin kubigiramo uruhare bigatuma abanyamuryango babihomberamo. Dore ko ngushatse kugaragaza ukuri no kubaza ibijyanye n'umutungo w'iki kimina aterwa ubwoba cyangwa se akirukanwa, ibakaba ari nabyo byatumye abo twaganiriye badashaka kugaragaza imyirondoro yabo. Aho byaba bipfira ntekereza njye ku giti cyanjye ntekereza ko ari ku bayobozi, ko abayobozi nibo bagena uko inyungu yaba yarabonetse dutangira kugeza turangije. Twagiyemo twizeye ko kigomba kuduteza imbere, ariko uburyo duhombamo bivuze ngo hari n'abandi nabo bajyanye amafaranga wenda bakaba bayishyura ntitubatangarizwe, nayo simbe nayabonaho. Uwanzura rero ni perezida, uwanzura mu kibina aba ari perezida. Kuba yabona mugiranye ikibazo ashaka uko akora uko ashoboye kose ku buryo utagomba kumuvuga. Icyo nabivugaho kuvuga ngo iterabwoba ni uburyo bwo gukoresha amafaranga ko anayafite, yamenya ko washobora kuba wajya mu bantu bagaragaza ukuri akaza akaba yakwigisha akubwira ati ibi ni ibintu bakugufasha mu buryo nk'ubu, niba hari n'ibibazo mu kibina bafite nashobora kubikemura muri ubu buryo, ariko ube kugira ibyo wavuga. Navuga ko ikibina niwe ugifite mu biganza akibona uko ashaka, ashobora kubyuka mu gitondo akaza mugasanga yahinduye komite. Kuba rero afite izo nshingano zo kuvuga arahindura komite, ni nawe ugena cyangwa ni nawe uvuga uko amafaranga agomba gukoreshwa. N'urugero natanga muri banke dukoterezaho amafaranga, dukoteza mu mazina ya perezida
wari umugenzuzi we byaje kubaho uko agaragaza ukuri biba ngombwa ko perezida nawe amwirukana ntekereza ko rero na perezida ashobora kubigira mu ruhare cyane ko none wari wiyemeje kubikurikirana perezida mu rushimbaraga bigatuma rero twebwe n'abanyamuryango dukeneye ubutabera butagaragara bigizwe mu ruhare na perezida w'ikibina. Iki kibazo cy'imiyoborere n'imicungire mibi y'umutungo w'iki kimina iragarukwaho n'uwahoze ari umugenzuzi mukuru w'iki kimina Imanishimwe Vedaste ahavuga ko yashatse kugaragaza imicungire n'imikoreshereze mibi y'umutungo w'iki kimina byakorwaga na perezida wacyo ariko ngo inzego z'ubuyobozi ntizigire icyo zibikoraho ndetse ngo nawe bikamugiraho ingaruka. Naje kujya mbona amafaranga adacunzwe neza ashyirwa kuri konti ariko agakurwaho mu buryo ufitiye inyungu perezida w'ikimina gusa yitwa Celestin Bagirimana. Noneho dukomeje kugorana mu kugira ngo tugenzure neza umutungo w'abanyamuryango naje kubimenyesha abayobozi arimo inzego z'ibanze mbasaba ko mbamenyesha ko umutungo udacunzwe neza mbasaba ko badukorera audite. Icyo kibazo rero narakigaragaje muri icyo gihe mu kwa gatanu ku itariki ebyiri za 2023 akarere n'umurenge ba Maresebusiyo na n'ubu ndabifite ntagereza ko ubuyobozi rero bwaduha igisubizo kuri cya kibazo nabajije ngaragaza ko umutungo udacunzwe neza ko ahubwo badukorera audite tukamenya uko umutungo wacu uhagaze. Ibyo kugeza n'ubu ntibyigeze bikorwa. Nta muntu ufite ubushobozi bwo kumenya uko umutungo uhagaze kuko kuri konte ni perezida ujyaho na kontabure w'ikimina. Iyo babiri basinye biha amafaranga bombi nibo babizi neza ni nabo bazi uko bafunguje iyo konti. Twavuganye n'umuyobozi w'iki kimina Bagirimana Celestin maze ku murongo wa telefoni avuga ko mu miyoborere y'iki kimina nta kibazo na kimwe kirimo. Umutungo w'ikimina cyatu dufatanye kugira ejo heza ucunzwe neza kugeza tumva nta kibazo kirimo. Abafite ikibazo rwose yagana ubuyobozi bw'ikimina tuwaduhari agasobanuza bihagije. Kuri iki kibazo guverineri w'intara y'amajyaruguru umugabo wa Gahunde Maurice yavuze ko bakoze ubugenzuzi maze basanga muri iki kimina harimo ibibazo gusa ngo byahawe umurongo aho yabagiriye inama yo gukora mu buryo bukurikije amategeko mashya agenga ibimina. Twasanze harimo ikibazo ariko cyahawe n'umurongo twasanze kuko cyari cyaramaze no guhabwa umurongo ndetse ikipe y'intara yunganiye ikipe y'akarere bakora babaza benshi muri aba ngaba ubwo rero akaba ari ikintu cyiza cy'uko wenda bakomeje gushyira hamwe n'intego yabo tukaba tudashidikanya kuko ubwo nibajya mu mategeko agenga ibimina bakiyandikisha nk'uko itegeko rishya ribivuga imicungire yacyo izarushaho kuba myiza. Ariko nanone kubera ibibazo bigenda bivukamo bya hato na hato babyambura bacunga neza umutungo w'ibimina turabisaba ko byakora noneho bikurikije amabwiriza ibimina byose bikiyandikisha nk'uko itegeko rishya ribivuga bikagira imiyoborere izwi bikagira uburyo bwo gucunga umutungo buzwi ndetse n'ubuyobozi bukamenya ko koko ibyo bimina biriho ku buryo tutajya tumenya ko ibimina bihari ari uko bo baje kuturegera ko bashwanye hagati yabo bataratumenyesheje mbere ko bafite n'icyo. Nubwo ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru buvuga ko ibibazo byo muri iki kimina dufatanye kugira ejo heza byahawe umurongo gusa bamwe mu baturage bagize iki kimina bavuga ko hari byinshi bitakemutse bikaba bisaba ubugenzuzi ndetse n'ubucukumbuzi kugira ngo ibibazo byose biri muri iki kimina bihabwe umurongo nyawo. Gaston Irembere, BTN TV. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma.
ikigo cya Lise do Ruhango ikirezi kiramenyesha yuko gifite imyanya mu mashami akurikira muri Tronkome: Computer System and Architecture, Tourism, Culinary Art and Food and Beverage Operations, Building Constructions, Automobile Technology, Accounting, Multimedia Production, Fashion Design hamwe na Hairdressing. Kwiyandikisha no kugera ku ishuri witwaje 5000 hamwe n'indangamanota y'umwaka urangije. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 63 63. Uranyi uyi kwisondeka nawe watunga televiziyo yawe rutura nona ha cyewe uwe gute mabuja uzi kuramutse wishyuye na mopeye wampesha amahirwe yo gutsindira imodoka maze ubundi ibyo tumije bikakugeraho neza kandi ho hey sinakubwiye Nunze mbabwire hari impano nyinshi muri promo yabivamo motima hari imodoka ebyiri za Volkswagen T-Cross ama miliyoni ama moto televiziyo za rutura n'ibindi byinshi Wihesha amahirwe niba uri umucuruzi kangurira abakiriya bawe kwishyura na momo pe utsindira ibihembo buri cyumweru kandi akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego winjire muri poromosiyo Mu burambe bw'imyaka irenga 8, Bread Scholar Center twabaye ubukombe mu kubera amarembo bifuza kugana hanze y'umugabane wa Afrika. Niba ukeneye kujya kwiga hanze, tugufitiye amahitamo ya programme zirenga 500 mu bihugu nka Canada, Ubwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Polonye, Ubudage ndetse n'ahandi. Abifuza kujya kwiga muri Chypre no muri Turukiya bafite amahirwe yo kubona scholarship kugera kuri 80%. Tugana uyu munsi wa applying mu mashami atandukanye yabari mu cyiciro cya bachelors ndetse na masters. Zimwe muri serivisi usanga iwacu harimo kugusabira ishuri ryiza wifuza, aribyo school orientation program, ubujyanama n'ubufasha mu bijyanye na visa yo kujya kwiga, aribyo study permit advisory, kugufasha mu mahitamo yo kujya kwiga mu gihugu wifuza, aribyo study abroad orientation program, ubufasha n'ubujyanama ku mpunzi zo kugana no gutura mu mahanga, aribyo immigration and visa application guidance. Dukora Kicukiro urenze gato Sonatube, ugana Rwanda Exe ku nyubako ya Lotus House, muri etage ya mbere ku muryango wa 9. Ibindi bisobanuro wabareza kuri address ubona kuri ekara yawe. Kuno umwana wanjye yishimye bi nakirageje mu commerce ya pampers biranga ariko amenye pampa yitwa New Elastar ibintu byarahindutse pampers za Elastar ziroroshye zikozwe muri koto y'umwimerere zishobora gufata amazi arenga litiro imwe n'igice umwana atarayanduza kandi ntizibabura mayasha zirinda uruhu rw'umwana ndetse zikegeza ku rubukonje no gutoha agahora n'itoto agasinza neza amanywa nijoro ifite imirongo y'umuhondo yihinduranya umukara iyo yuzuye imenyesha ugiye ku mwana akeneye guhindurirwa hitamo umutuzo no gusinzira neza ukoreshe pampers za Elastar tubafitiye kandi ibikoresho by'isuku byiza nka rangete pampers z'abantu bakuru cotex z'abagore n'abakobwa hamwe na breast pad mu bwoko bwa Elastar byose ukaba wabisanga mu maduka na supermarket zikwegereye kurangura ni mu mujyi mu nyubako downtown Nyarugenge iduka S97 hamagara kuri 0788 592 490 umwana wawe mwambike pampers za Elastar Kigali Tents Tech Abanyamwuga mu gukora amahema y'ubwoko butandukanye bitewe n'uko mubyifuza nk'amahema atwikira imodoka igatandukana n'izuba n'imvura akoreshwa mu birori nk'ubukwe n'ibindi bitandukanye amarido yo muri tent imitaka yo muri jardin na tent nziza zo kuganiriramo wakoresha muri business yawe tutibagiwe n'ububiko bw'amazi buzwi nka bladder aho mu bukerarugendo namwe Kigali Tents ntiyabibagiwe kuko tubakorera amatenti yo gukambikamo mu bipimo bitandukanye by'umwihariko kandi tugusanira amahema yangiritse mu buryo bwa kinyamwuga dukorera Kimisagara kuri Kiliziya Saint Pierre waraduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0788 914 308 Kigali Tent Tech We are the leading tent designer
ubumenyi ikinje bupfura ni bimwe mu bizafasha umwana wawe kugera kuri muri buno buzima, ariko ugomba kumuhitamo amahitamo akwiye yahagomba kubikura. Aho nahandi ni muri Trinity Nursery and Primary School. Iri ni ishuri ry'ababigize umwuga mu kwigisha no gutsindisha imyaka yose umwana bikamubera kabando. Bafite abarimu b'inzobere bafasha abana kumenya indimi zose kandi neza, batozwa gukunda Imana, umurimo ndetse n'igihugu no kugira discipline kandi bakabinyoza cyane. Kwandika byaratangiye imyaka yose ihuta imyanya itarashira. Bandika iminsi yose kuva kwa mbere kugeza kwa gatanu, kuva saa mbiri z'igitondo kugeza saa kumi n'imwe z'umugoroba. Trinity Nursery Primary School urabasanga ku Gisozi mu mudugudu wa Ntora, akagari ka Ruhango, iruhande rwa Dove Hotel. Wahoze wifuza kujya kwiga mu Bwongereza, muri Canada, muri Australia, muri Amerika cyangwa n'ahandi Burayi, wabase waramaze kubona ibaruwa ikwemerera kujya kwiga admission, ariko ukaba ugikeneye ubufasha bwo kubona visa? UNISAV Rwanda nicyo gisubizo. UNISAV Rwanda iragutumiye kwa gatanu ku itariki 27 z'ukwa 9 muri uyu mwaka muri Riviera High School Kabuga, kuva saa 5 za mu gitondo kugeza saa 8 z'amanywa. Kuri uyu munsi uzagira amahirwe yo guhura n'abahagarariye kaminuza mpuzamahanga zirenga 20 zirimo University of Nottingham, University of Alberta n'izindi nyinshi. Tuzaganira kandi ku bisabwa byose kugira ngo ubone admission na visa. Ntuzacikwe kuko izi serivisi zose n'ubuntu. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0785 386 8392. UNISAV, master your own destiny. Amakuru yacu reka tuyakomereze ku baturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda. Bavuga ko ngo umuco wo gutabara na wacitse ngo mu gihe bahuye n'abagizi ba nabi. Hami Ngabo Nziza. Ni abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Kijojo, bavuga ko iyo bagize ibyago byo guhura n'abagizi ba nabi batabaza ariko bagenzi babo nibo batabare, nk'uko abo twaganire babidutangarije. Nshingiye ku bintu njyamo na mu mudugudu, gutabarana hari igihe bagutabara ugiye gupfa hasigaye makuka gake bitewe n'impamvu. Impamvu mvuga iyo nta kintu ufite cyakurengera ushobora gupfa bitewe n'imiryango yutuyemo. Iyo udafite umuntu ukurengera hari igihe ushiduka no gupfa wapfuye cyangwa se ukabikimuga. Uguhohoteye agaca kigendera utagenda ashingiye kuki, agenda arengejwe na ba bantu bari baje kugutabara basanga ni kanaka guhohotera bagahita bigendera. Ndavuga amagambo wenda yaje kumbaho, ariko yaje kumbaho bitewe n'imiryango yanjye. Nari ngiye gupfa ariko Imana irandokora banandabusindutse. Nibo bari giye kunyica bari baracyari muri Musheri, ariko bitewe n'ubushobozi bwo kubashaka ntabwo bijya binkunda no gushaka imibereho yo kubaho. Ariko na n'ubu tuvugana byakumva n'ibyo nkumva ari guhonda ku rugi ntabwo ndaransinziye, umwe nkarara hanze. Ariko kubera ubushobozi bukeye nimbona kanya kuko gukora iki kuva ngo mbikurikirane izi saa ushobora gushiduka mpfuye. Nuko bakwiza akantu gucuruza akaza akakarya ntakwishyure wamwishyuza bya induru bajya igihe cyo gutaha bakajya ibite bakamutangira bakaba bakugirira nabi. Ariko ibyo kuvuga ngo kugutabara ibyo biba ari ibintu biri kure cyane. Noneho ntabwo bagerageza gutabara shabaha rwose biterwa n'ibintu, ariko byo kuba vuba ati se nta twabonamo akakunywa cyangwa se ntako twabona nicyo kintu kigenda kibitera. Mbayeho bimbayeho kabiri kose kugenda turagutse ubwo nyine ukugukubita ngombwa nyine ubwo waba utifite ubona yo kwivuza ukaba wagenda ukagwa mu nzu. Bakomeza basobanura igituma badatabarwa na bagenzi babo, gusa bakagaragaza ko ibi nibikomeza kuguma uku nguku hazakomeza kugaragara umubare munini w'abazahasiga ubuzima biturutse kuri uyu mutima wo gutabara uwamaze kuba wacika muri aba baturage batuye muri aka gace. Icyo mwadufasha ni uko mwadusakira abatekano, abantu basinzwe umutekano ba mu midugudu ijoro rya byose bakaba bahari bakaturinda umutekano umuntu ntahungabane mu gihugu kandi mukagabanya indara ziba mu midugudu. Hari ibintu mbona nk'umuntu agatangira mu gitondo anywa akageza ku mugoreje nuko wamwima wanga kumusomya ku gikombe cyawe cy'ubushera ati uriya turabonana nimugoroba akagutegera mu nzira
akaba yakumerera nabi. Iyo byanze kugabaho igitera akagusanga iwawe, akazana n'abandi bantu bakagufata bakagutana bakakwica. Icyo kintu muri musheri kirimo. Ikintu mwadufashe ni uko mwadushakira abantu baturinde umutekano. Ikintu cyakorwa nyine ni ugukaza umutekano kugira ngo abaturage nabo babashe kumererwa neza, kuko abambuzi baba babaye benshi. Umuntu nawe kujya gukoresha amaboko ye yifuza kujya kwa mugenzi we biriwe yikorera, icyo kintu kenshi na gace cyo kigenda kigutera. Wowe ugomba hakorwa neza. Icyakorwa ni ukugabanya uburara mu muhanda, abantu wese nk'umuntu wenda akaba afite nk'akarima akora, afite akarima akora ntabwo yabasha kugirira mugenzi we nabi. Urumva aba babadutangira ntabwo baba banywa ibiyobyabwenge, ntabwo nabivuye nko mu kazi kawe agahita yifuza utwawe kubera ko yasinze wenda ashiriwe. Remy Ngabonziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu Karere ka Nyagatare mu Murenge wa Musheri. Naho abatuye mu Murenge wa Kivumu wa Karere ka Rutsiro baravuga ko babangamiwe ngo n'ubujura bukabije bukomeje kugariza uyu murenge. Reka byinshi uri tubaze Jacques tuyishime. Mu minota ingahe inzu baba bamaze kwipfumura bamaze gukuramo ibyago? Ubujura baravuze ubu. Ngubu nganje bamaze kunyiba ibitoki birenze nka 200 muri kino gihembwe. Abo ni bamwe mu baturage mu kagari ka Kabere umurenge wa Kivumu wa Karere ka Rutsiro bavuga ko ngubu bangikijwe n'ibikorwa by'ubujura, nyuma y'ibisambo byarafashwe bigafungwa ngo bifunguwe. Bose bararekuye. Bo muri aka kagari ka Kabere barayikuye. Ibyo ni nabyo bigarukwaho n'abandi baturage bo muri aka kagari bavuga ko ngo umugabo n'umugore basigaye bajya ibihe byo gusinzira nyuma y'ibisambo byarafashwe bigafungwa byose birekuwe. Umugore n'umugabo bahana ibihe byo gusinzira. Umugore niba wenda yaryamye saa sita cyangwa se akagiza saa saba, undi agomba gucumburiraho. Ubwo urumva umwe n'ukurara akanuye. Ubujura baravuze ubu kubera yuko hari abibwa inga, hari abibwa ingurube, hari abibwa indama, n'umutekano gurahari ariko babaca muri humwe. Kubera ko nta n'umwe hari abo dufata tukabashyikiriza ubuyobozi, ubuyobozi bukabafata bukagenda kubakosora bakongera bakagaruka ngo babajura bose bararekuye. Abo baturage bakomeza bavuga ko ngo ubu nabo bafashe ingamba zikakaze guhangana n'ubujura ngo kugeza ubwo babasanga mu nzu batamurika ngo bagende. Umuntu agusanze mu nzu aje kwibira itungo ukamufatisha, none se wowe ubigenza ute? Wowe namwicaga, kuko ndamwisha nanjye yonyica. Abajeje kukwica kukwiba, abaje no kukwica, nanjye namubonye nkamutanga nuhita mwica. Ko nawe yageze mu nzu nawe aragutegeka akanakwica. Mushobe wamutanga dano se wabigenza gute wamubonye? Wamutanga no se abari bugusige? Ntabwo yagusige nawe yagushikiye yagutsanze mu nzu. Igisambo kigenda kwiba ni ibindi bibiri, ni ukwiba no kwica. Ibyo byakizinduye. Ibyo ni nabyo bashingira bavuga ko ibikorwa by'ubujura biri kubagiraho ingaruka zitandukanye. Nisi wacu ibintu byawe bamara kubica hanyuma nuno abandi bakabijyana bavuga ngo wewe usigaranye. Nasa ngo ubwo bantwaye itungo ryanjye sima nsubiye inyuma, kandi rero n'ikindi kigaretseho ukabona nk'umuntu baramufashe ni wenda baramujyanye baramufunze mu gitondo baramugaruye. Bibaye byiza kumushyira mu maboko y'abaturage bakaba ari bo bamwihanira. Byagabanya ubujura cyangwa si wenda oya niko byiri. Cyangwa se wenda akaba ikindi gihano gikomeye cy'abo baturage bamukorera ku buryo n'undi mugenzi wabo ashobora kukireba akabonera isomo akabona ko kigize. Ku murongo wa telefoni itangazamakuru riganira na Kayitesi Dative, umuyobozi w'akarere ka Rutsiro hari icyo yavuze kuri iki kibazo kivugwa n'aba baturage. N'umuntu ajyanye umuntu mu buyobozi mu nzego z'ishuri yakurikiranweho ntusubire gutanga ubuhamya cyangwa ngo ukurikirane cya kibazo. Niyo mpamvu batazajya bafata umusaruro wagiye kuri leta, ahubwo natwe nk'abaturage nk'ababyeyi babo bana ibyo dufite iya mbere kugira ngo ibyo bintu bicike kandi dutange amakuru. Ntabwo mvuga ko budahari, ariko se twebwe turakora iki? Mu bindi bivugwa n'abo baturage ngo ni uko ari bagenzi babo bahisemo kujya bararana n'amatungo ngo mu rwego rwo kwirinda ko barara uko biri nayo ngo bugaca bayibye. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu Karere ka Rutsiro. Mm-hmm.
matera yawe kubuza gusinzira neza. Ukuruhuka bijya no kumunsi wawe ugenda. Matera za Rwanda Foam zikoranye ubuhanga n'ubushishozi bigufasha kuruhuka urukugiye kuryama. Byoherwa n'igabanyirizwa rya 5% kuri matera inzozi executive na super executive amezi 3 yose. Si ibyo gusa, abacuruzi baranguye matera za Rwanda Foam zifite agaciro ka miliyoni 5 kuzamura bishyurirwa ubukode bw'inzu bakoreramo amezi 2 yose. Ku banyeshuri, matera za Rwanda Foam nicyo gisubizo ku kuryama neza bibafasha kwiga neza. Ku bigo by'amashuri biguze matera Rwanda Foam nibagabanyiriza gusa iranabatwaza. Ramba na Rwanda Foam. Ubumenyi ni uwo murage w'agaciro ku mubyeyi ukunda umwana we. Iyo mpamvu Saint Emmanuel School Runda yahagereye igihe. Iki ni kigo cyiza umubyeyi yakwifuza kujyana mu mwana we bakamuha uburezi bufite ireme akiri muto hamwe n'abarezi babizobereyemo kandi babigize umwuga. Dufite amashuri y'incuke, maternelle ndetse n'abanza primaire. Akarusho kandi ko dufite bisi zitwara abanyeshuri tukaba duherereye Irunda mu karere ka Kamonyi urenze ku Ruyenzi gato neza neza uzamukiye ku isoko rya Bishenyi aho bita ku Muganza. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 711 6966. Saint Emmanuel School Runda, better learning for better future. Sunshine Rwanda Ceramics Limited ni rwo ruganda rwonyine rugifite umwihariko wo kubakorera amatafari meza y'umwimerere kandi akomeye hano mu Rwanda. Aya matafari asa neza ku buryo kuyubakisha byonyine biremera inyubako ubwiza butagibwaho impaka. Ubu noneho babazaniye amatafari ari mu ngero zitandukanye zirimo block bricks, solid standard bricks gatandatu n'ibice bitatu, half bricks ndetse n'izindi. Sunshine Rwanda Ceramics Limited kandi iracyabafite igabanyirizwa rya 50% no kuri izi produits nshya ngeraho serivisi nziza utasanga handi. Bagane bari mu karere ka Gasabi kabuga hitwa Nyagacyamo rugende mu birometero bibiri uvuye kuri kaburembo aho ukabushobora no kuhagera ukoresheje Google Map. Ukeneye ibindi bisobanuro hamagara kuri 0773 769 84 cyangwa 0779 936 84 hamwe na Sunshine Rwanda Ceramics Limited twubaka ibikomeye nk'urutare. Umurage wa mbere ushobora guha abana bawe ni ukubajyana mu kigo cyiza gishobora kubaha ubumenyingiro bukenewe ku isoko ry'umurimo. Abamenye ibanga bahisemo kuberekeza muri Muhanga Technical Center aho babafitiye amashami atandukanye nka Building Construction, Automobile Technology, Food and Beverage Services, Accounting, Software Development na Network and Internet Technology kuva mu mwaka wa 4 kugeza mu wa 6 aribyo Level 3 kugeza Level 5. Tunabafite inyigisho zitangwa mu gihe cy'umwaka umwe mu mashami y'ubwubatsi, ubukanishi bw'imodoka, guteka no kwakira abantu, gutunganya imisatsi n'inzara. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0784 99 0502 cyangwa kuri 0726 12 24 27. Ngwino wige muri MTC uzahakura ubumenyi buzagufasha guha icyerekezo kizima ejo heza hawe. Amashuri yeguriwe ubutatu butagatifu arabamenyesha ko akomeje kwakira abashaka kwiyandikisha. Muri Ecole Secondaire Sainte Trinité de Ruhango n'ingenzi Trinity School kwiyandikisha birakomeje mu cyiciro rusange tronc commun no muri section mu mashami ya MCE Heg ndetse na Meg. Muri Sainte Trinité Nyanza TVET School ndetse na Ecole Technique Sainte Trinité de Ruhango kwiyandikisha birakomeje muri Level 3, Level 4 ndetse na Level 5 mu mashami ya Electronics and Telecom, Building Instructions, Computer System and Architecture, Automobile Technology. Hari kandi ishuri rya Morning Trinity School iri riherereye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda aho ryigisha amashuri y'incuke ndetse n'abanza. Dufitanye amasezerano y'ubufatanye n'ibigo by'abikorera bifasha abanyeshuri mwimenyereza mwuga. Ku banyeshuri bigenga kwiyandikisha n'ibihumbi 5. Ku bindi bisobanuro uhamagara kuri izo telefone ubona kureka yawe
kwiga umwuga ngiro no kwiteganyiriza ejo heza. Murakaza neza muri College Fondation Sina Gerard. Tubafitiye amashuri y'incuke n'amashuri abanza. Tubafitiye kandi icyiciro rusange ndetse n'amashami y'ubumenyingiro, ubuhinzi, ubworozi, food processing, ubudozi, ubwubatsi, ubukanishi bw'ibinyabiziga, gutunganya imisatsi, ububaji ndetse n'ubusuderi. Tubafitiye kandi amasomo y'igihe gito, short course muri aya mashami yose yavuzwe ya ruguru, kandi abana bakora na pratique ihagije. Akarusho kandi tubafitiye inyongera ku masomo, kwigisha amategeko y'umuhanda ndetse no gutwara ibinyabiziga. Dufite academy yigisha umupira w'amaguru, atheletism n'imbyino nyarwanda. Kwiyandikisha bikorerwa ku ishuri no ku yandi mashami yose ya entreprise urwibutso Sina Gerard hirya no hino mu gihugu. Twubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi. Babyeyi mufite abana, mwihutire kubandikisha mu ishuri rya APADE kuko yindashyikirwa mu gutanga uburezi bufite ireme. Rikaba rifite amashuri y'incuke, abanza ndetse n'ayisumbuye, rikaba rinacumbikira ababyifuza. Ukaba wasanga General Education ndetse na TVET amasomo agezweho ku murimo hanze ahangaha. Rikaba rinatanga indangagaciro za Gikristo. Warisanga munsi ya Sonatibe hafi ya Inirake. Bariza kuri 0888 65 66 69. Amakuru yacu reka tuyakomereze ko ari kuvugwa hanze y'u Rwanda, aho abaturage ba Turikiya bakubise abasirikare ba Amerika babiri babarizwa mu ngabo zirwanira mu mazi bikorewe mu mujyi wa Izmir uherereye mu rengerazuba bwa Turikiya. Irisanganya ryabaye ku munsi w'ejo bikozwe n'urubyiruko ruvuga ko ngo rwiyemeje kongera kugira icyo gihugu kiyobowe na Erdogan igihangange, aho rero bakubiswe bari basohotse mu bwato bunini bw'ingabo za Amerika zirwanira n'amazi bwari bwageze ku nkombe za Izmir bwoherejwe gucunga umutekano mu nyanja ya Mediterane. Inzego z'umutekano zo muri Turikiya zahise zitabara nk'uko ibiro bya guverineri wa Izmir byavuze, bigaragaza ko abantu 15 bakekwaho kugira uruhare muri ibyo bikorwa bahise batabwa muri yombi. Umuvugizi w'ingabo za Amerika zirwanira mu mazi ishami rya Afurika n'Uburayi Timothy Gorman yavuze ko abasirikare ba Amerika bahise bafashwa na bagenzi babo barwanira mu mazi bo muri icyo gice ndetse bahungishirizwa ku bitaro byegereye aho ibyo byose byari biri kubera. Mu itangazo ambasade ya Amerika muri Turikiya yashyize hanze, nayo yavuze ko ubu abo banyamerika bameze neza, ishimira ubuyobozi bwa Turikiya ku butabazi bwihuse bwakoze ndetse bukaba bukomeje iperereza kuri icyo kibazo. Tukiri hanze y'u Rwanda, aho leta y'Ubwongereza yafashe icyemezo cyo guhagarika impushya z'abacuruza intwaro kuri Israheli, ivuga ko zishobora kuba zifashishwa mu bikorwa birenga ku mategeko mpuzamahanga yo kurengera ikiremwamuntu. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yatangaje ko impushya 33 muri 350 z'abacuruza intwaro kuri Israheli arizo zigomba guhagarikwa, aho rero ibikoresho by'intambara bizahagarikwa kugurishwa kuri Israheli, ngo harimo indege zimwe z'intambara, kajugujugu z'intambara n'indege zitagira abapilote. Minisitiri witwa Rami yahamije ko bazakomeza gushyigikira Israheli ko yitabara mu rugamba ihanganyemo n'umutwe wa Hamasi, kuko nta bihano byo kugura intwaro yigeze ifatirwa. Muri Gicurasi 2024 Amerika yatangaje ko igiye gusuzuma niba Israheli idakoresha intwaro zakozwe n'iki gihugu mu buryo bunyuranyije n'amabwiriza yazo hagamijwe kurengera umutekano w'abasivili. Giteyiro Hamasi yagabye kuri Israheli ku wa 7 Ukwakira 2023 cyahitanye abarenga 1,100 inafata bunyago abarenga 250. Minisiteri y'ubuzima muri Gaza igice cyobowe na Hamasi ibera ko ibitero bya Israheli bimaze guhitana abarenga 41,000 biganjemo abagore n'abana. Jacques.
Cher parent, dear parent, nyuma yo kumenya ko murage nyawo kuye umwana wawe ari uburezi, Destiny International School yiyemeje kugushyira ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke, pre-nursery na nursery, aho hose mu rurimi rw'Igifaransa, ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri sisteme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na sisteme y'uburezi y'Ubufaransa n'Ububiligi, aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe. Muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi, banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije. Aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi. Bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo. Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Feruje zo kuri Sopetrade ujya mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje, ni iruhande neza rwa station ya Engine. Ku bindi bisobanuro wanabahamagara kuri 078 69 32 45. Dutangira ngaha umukate arimo gupiga, arimo arapiga ibiteko birasimbuka, dore ngo ifi irasimbuka iramumesa iramusuzugura, ifi iramwangira, ifi iramucitse yarayitetse. Kumba aha ngaha hari indi ntiti yabonye ko byamucanze inyabya hakurya, dore ngaha ngaha intiti iramuyibanganizwa n'abake imuha sosi tomate ya chico asuka aha ngaha mu musosi wose urafata, za suku na ngaha isosi isa neza ifashe na humura itukura, dore ngaha ifi irigarura yabonye biyirenze nayo irigarura, maze ifi iritumba gusa mu isosi yemera gutekwa bayirya iryoshye. Hehe no guhendwa n'ibirungo, igurire sosi tomate ya chico ikozwe mu nyanya z'umwimerere, igura amafaranga 50 gusa, urayisanga amaduka yose akwegereye mu gihugu. Sosi tomate ya chico yoherwa n'ifunguro ryawe. International Technical School ITS Kigali ni ishuri ry'icyitegererezo riherereye i Gasogi mu karere ka Gasabo, nko muri metero 800 uvuye ku isoko ryo ku Murindi. Ryatangiye kwakira abanyeshuri bifuza kuzaryiga mu mwaka w'amashuri 2024-2025 mu mashami akurikira: Tourism, Networking and Internet Technologies, Food and Beverage Operations, Computer Systems and Architecture. Iri shuri rifite abarimu b'inzobere n'ibikoresho bihagije kugira ngo ritange uburezi bufite ireme. ITS ishakira abanyeshuri staje mu bigo bikomeye ndetse n'amahoteli akomeye yo mu Rwanda, bateza n'imbere impano z'abanyeshuri cyane cyane muri siporo n'izindi nyinshi. ITS itanga buruse ku banyeshuri bagize amanota meza muri za kaminuza zo mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Ku bindi bisobanuro hamagara telefone ziri kuri ekara yawe. Nibyo koko umva icyanga cy'umutobe nyawe. Tunda mango joyce ndetse na swash panash apple ni jiziganje intungamubiri umubiri wawe ukeneye, usibye kuba zujuje ubuziranenge. Tunda mango joyce ikungahaye ku ntungamubiri zituruka ku mwembe, naho swash apple panash igaturuka muri pomme. Izi ji zombi urazisanga kwa Gihana, aho dusanga mu isoko ry'akarere ka Nyarugenge ku muryango B302. Ku bindi bisobanuro ukaba waduhamagara kuri 0782 82 85 38 79. Izi ji zombi urazisanga usanzwe ugurira icyo kunywa kandi mu gihugu hose. Tunda mango joyce ndetse na swash panash apple, icyanga cy'umwimerere. Umubare wacu ni 9, igisobanuro cy'umwataka. Ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe, yaba ubukwe, anniversaire, bridal shower, inama n'ibindi. Nguhitiyemo 9 Image Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze. Muri 9 Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose, ibikombe, amakaramu, gukora ibitabo, kwandika ku ngofero. Umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara. Ngwino wihugure gukora live streaming, fotografi, gutunganya filime ndetse na social media management. Wadusanga muri santre y'Abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya Giheka. Hamagara tukurangire kuri 0 7 2 8 8 9 9 91. 9 Image Studios, your image will stamp your heart. Ahubwo rero
Iyo umunsi wawe wagenze neza, igenera igihembo cy'agahebuzo gasembuye B1 Gin. Wayinywa ukwayo hamwe n'indimu cyangwa muri cocktail. B1 Gin igutera akanyamuneza kazira inkurikizi. Hehe na hangover. Isanga hacururizwa ibinyobwa bisembuye mu Rwanda hose no ku ruganda ruzitunganya Roots Investment Group ku Gisozi. Sanga ibi n'ibisobanuro ku rubuga www.rootsinvestmentgroup.rawa no ku mbuga nkoranyambaga zacu. Icyitonderwa, inzoga zirabujijwe ku bari munsi y'imyaka 18, abatwara ibinyabiziga n'abagore batwite. Borozi b'amatungo magufi, Super Fresh yabazaniye ibiryo by'amatungo bikorwa na rwa ruganda kimenya bose bwo ku mugabane w'Uburayi, Intraco Feeds. Kuri iyi nshuro aborozi b'ingurube nimwe mwashyizwe igorora, kuko Super Fresh yabazaniye ikirungo gishya uvanga n'ibiryo by'ingurube zikagira intungamubiri zuzuye, zigakura neza, bikanongera ubwiza n'ireme by'inyama zazo. Niba uri umworozi w'ingurube, guhera uyu munsi mu biryo uhingurube zawe ntihakaburemo Intraco Feeds, kuko ubu irakugeraho mu gihugu hose mu dufuka tw'ibiro 10, ibiro 20 n'ibiro 50. Gukoresha Intraco Feeds ni ugusezera ubukene, kuko ingurube yagaburiwe ibiryo birimo Intraco Feeds iba yujuje ibisabwa n'abaguzi ku isoko. Hamagara izi nimero ureba kuri televiziyo yawe tubikugezeho byihuse, nawe ujye mu mubare w'abandi borozi b'ingurube bamaze kumenya ibyiza bya Intraco Feeds. Ushobora no kurangura ibiryo bya Intraco Feeds i Nyabugogo hafi y'ahitwa Kundagara. Babyeyi mwifuza guhumurage mwiza abana banyu, muhawe ikaze muri New Light Academy School. Ishuri ryiyemeje gutanga uburezi bwuje ireme n'ubumenyi bwuzuye ku bana b'u Rwanda. New Light Academy ni ishuri riherereye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kinyinya, akagari ka Gasharu mu mudugudu wa Gasharu. Hakaba hatangirwa amasomo ku bana b'incuke kuva kuri materineri ya mbere, iya kabiri n'iya gatatu, ndetse n'amashuri abanza kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatandatu. Tubafitiye abarimu buje ubumenyi, ubuhanga n'ubunararibonye mu kurera u Rwanda. Hari ibibuga bifasha abana kwidagadura, amashuri ajyanye n'igihe, ndetse n'imodoka zuje ubuziranenge zifasha mu ngendo abanyeshuri bacu. Ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara nimero za telefone ziri kuri ekara yawe. Dukomeze n'amakuru yacu, tuyakomereze ku mutumirwa ku murongo wa telefone. Kevin, uri kunyumva neza? Ndakumva neza Paula. Ndumva aho hantu hamisuku. Wiriwe neza? Niriwe neza cyane, ndashimira Imana. Biragaragara. Hanyuma uyu munsi ugiye kutuganirira ku kidore ko abantu benshi bafite amatsiko y'ikintu tugiye kuganira. Nanze kwivuga kugira ngo byivugirwe nawe, hanyuma dukomeza n'ibibazo unatubwira uko byifasha aho uherereye. Urakoze cyane. Ndi mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kimihurura, ni kuri Kigali Convention Center. Nuko twari twabigarutse ku munsi w'ejo ku bakunzi ba BTM TV bari babibonye banabikurikiye. Ni inama iri kubera mu Rwanda, yatangiye ku munsi w'ejo, ariko kuri uyu munsi nibwo yatangijwe kumugaragara. Ejo hari inama zigiye zitandukanye ziri kwiga ku ngingo zinyuranye, ariko kuri uyu munsi yafunguwe ku mugaragaro, noneho ifungurwa na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente. Yego. Hanyuma ni bijyanye n'ubuhinzi, ese ni izihe ngaruka zigera kuri uyu mugabane cyane cyane wa Afrika bitewe n'uko kwirengagiza ubuhinzi bagiye bakomeza bavuga guhereje kugeza n'uyu munsi? Ngira ngo nk'uko ejo twabigarukagaho, hari zimwe mu mbogamizi bamwe mu mpuguke mu buhinzi by'umwihariko n'ababikoramo bagiye bagarukaho zigiye zitandukanye, zigaragaza yuko uyu mugabane wa Afurika nk'ino nama iri kwigira hamwe ibijyanye n'ibiribwa kuri uyu mugabane wa Afurika mu mwaka w'2024 yatangiye nk'uko twe tuvuze ejo, ikazasohoka itariki 6 kuri uyu munsi. N'ubundi ubwo yatangizwaga na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente, mu ijambo rye yagaragaje ko Afurika ihomba byinshi bitewe no kudateza imbere ubuhinzi, kuko ingaruka zabyo zirenga gusa ku kubura ibyo kurya zikagera ku mafaranga ashorwa mu guhangana n'ibibazo birimo indwara n'ibindi. Ngira ngo abantu bashobora kubyumva bakavuga bati ubugaruka yaza kubiribwa n'ibyo kurya gusa, ariko nk'uko warumbaje uti ni izihe ngaruka, birumvikana iyo umuntu Paula atari neza ntabwo akura neza, habaho kugwingira. Yego. Iyo habayeho kugwingira, habaho ubwo noneho nyuma yuko kugwingira
habaho guhangana n'ingaruka z'uko kugwingira ngira ngo turebye nk'urugero kano kanya turi kuvugana wabonye ko nari mu ntego eshanu zikomeye leta y'u Rwanda izibandaho muri no myaka itanu harimo guca ikibazo cy'igwingira ry'abana ni ukuvuga ngo kugwingira niba hari uwo bigaragaye ko habayeho icyo kibazo cy'iryo gwingira leta iraza gukora ibishoboka byose kugira ngo imufashe kuva muri rya gwingira tuzi gahunda zitandukanye leta ishyiraho yashoyemo amafaranga menshi n'ubushobozi bwinshi hari zasha kibondo zitangwa ku bana iryo nishoramari leta ikora ritakabaye riri ngombwa ryaturutse kugwingira hari amafaranga leta ifata ikayashyira ikayahereza ababyeyi bafite amikoro make cyangwa ubushobozi bukeya babyaye bakayabaha buri kwezi mu gihe cy'amezi atandatu kugira ngo babashe kwita ku mikurire ya wa mwana akure neza ntaze kugwingira iryo naryo urumva ko ni irindi shoramari leta yakoze kandi ryaturutse ku mirire mibi ryaturutse ku kutarya neza ryaturutse no kubaha buri ibyo kurya ibyo ngibyo bivuyeho hazaho indwara noneho zishobora guturuka ku mirire mibi hari kugwingira twari tubuze hari indwara zishobora kuza ari ibyo ziturutse ku mwanda hari inzara ishobora gufata abaturage ibyo nabyo biri mu bintu bituma leta ifata amafaranga ikayashoramo mu rwego rwo kugira ngo ihangane n'icyo kibazo urumva niba hari ahantu badahinze hakabura ibyo kurya hakaba inzara leta iraza gufata ubushobozi ibutware yo kugira ngo ijye guhangana n'iyo nzara ibyo rero ni bimwe mu byo Dr. Edouard Ngirente minisitiri w'intebe yagaragaje ko atari amafaranga atari ibyo kurya gusa bibura ahubwo hari n'amafaranga yandi leta ifata igashora mu guhangana n'ibibazo bigiye bitandukanye byaturutse ku kwirengagiza ubuhinzi ngira ngo aka kanya tuvugana iyo ibihugu bya Afurika biba bidafite ibiribwa bihagije bikoresha amafaranga menshi mu kwita kuri icyo kibazo kandi ayo mafaranga yari bushorwe mu zindi nzego zifite akamaro kurushaho zirimo uburezi zirimo ikoranabuhanga zirimo iterambere ry'ibikorwa remezo n'indi shoramari leta yakabaye ikoze igashyira amafaranga aho ngaho kugira ngo yangane n'iki kibazo rero abantu bakwiye kumva yuko atari ukwiga ku byo kurya gusa cyangwa bakumva yuko niba umuntu ahinze bidakwiye kugarukira ku kurya gusa nadahinga nadakora akazi izindi ngaruka zituruka kuri uku kutabona ibyo kurya bihagije bizima biri buze gutuma haba hari indi shoramari kandi ritari ngombwa gishobora gukorwa na leta cyangwa se rigakorwa n'umuntu ku giti cye yego hanyuma keve ibi bifite aho bihuriye n'ubukene ndetse n'idindira ry'uyu mugabane nibyo bifite ahantu bihuriye cyane kuko urumva byanze bikunze niba aka kanya hari bimwe mu bihugu dufite byugarijwe n'inzara ku buryo ibindi bihugu birimo kubigoboka bikabyoherereza ibyo kurya urumva icyo gihugu cyugarijwe n'iyo nzara ntabwo abaturage bari gukora barakennye ibindi bihugu byakabaye biri gutera imbere mu bundi buryo birimo birafasha bya bindi bifite inzara cyangwa se byugarijwe n'iyo nzara dufite ibihugu binini harimo nk'igihugu cya Mozambique gikubye u Rwanda inshuro 16 ariko iki gihugu abaturage bacyo bahinga ntabwo bageze kuri 15% gifite ubutaka bwinshi budahingwa ngira ngo urabizi neza ko hari n'ubutaka bahaye u Rwanda Congo Brazzaville ifite ubutaka yahaye u Rwanda badakoresha budahingwa ni ukuvuga ngo Afurika ifite ubutaka bungana na 60% bw'isi yose bwera 60% buri ku mugabane wa Afurika bwakabaye bwera neza ariko aka kanya ubutaka buhingwa neza ku buryo bushobora kuba bwahingwa buri mwaka kandi buri gihe cy'ihinga kuko no mu Rwanda urabizi hari igihe bamara amezi abiri badahinga kubera izuba yego ubwo butaka bwose buri ku mugabane wa Afurika 60% bufite ubushobozi bwo kwera 8% gusa nibwo buhingwa bihoraho ubwo bundi ntabwo buhingwa bihoraho barahingira igihe barahingira imvura izuba ryaza ntibahinge bitewe n'uko bitari kuba ibyo byose rero ni bimwe mu bituma umugabane wa Afurika uhora mu kibazo cy'ubukene budashira ndetse n'ibibazo by'inzara kutihaza mu biribwa igwingira no kudatera imbere ngira ngo kugeza kuri ubu ngubu abarenga 20% by'abatuye umugabane wacu wa Afurika ntibafite ibyo kurya bihagije ibi rero bivuze ko umwe mu banyafurika batanu adafite ibiribwa bihagije urumva yuko umwe muri batanu nyamara dufite ikibazo cy'ubutaka bungana gutyo bwakabaye bubyaza umusaruro ni bimwe mu bituma uyu mugabane wa Afurika udatera imbere muri rusange yego hanyuma u Rwanda rwo ruri gukora iki mu guhangana n'izo ngaruka Minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente mu ijambo rye yavuze ko u Rwanda rukomeje guteza imbere ubwishingizi mu buhinzi icyo ni cyo cya mbere
kuko buri ubuhinzi burahenze. Iyo bavuze ngo hari ubuhinzi ariko hakaba n'ubuhinzi bwa kinyamwuga Paula, niba uvuze ngo ugiye guhinga kinyamwuga uzakenera imbuto nziza. Iyo mbuto nziza urabizi neza ko ijya inabura abaturage bakabura imbuto y'ibirayi yo gutera. Iryo ni ishoramari. Umuturage w'ubwe rero ntabwo ashobora kuba yabyishoboza urete habayeho nkunganire ya leta kuri iyo mbuto kugira ngo aze kuyibona. Hari imbuto y'ibigori zino zitangwa na Tubura. Iyi mbuto amafaranga igurwaho ku kiro, ugiye kubwira umuturage ngo nayifate kuri ayo mafaranga ari buze guhinga ahantu hatanageze no kuri hegitari imwe, ntabwo iyo mbuto yazayibona. Byamusaba gushora amafaranga menshi arenze ubushobozi bwe n'icyo azakuramo n'igikuri. Dr. Duhangirene yavuze ko u Rwanda rwafashije gufasha abahinzi muri nkunganire atari ku imbuto gusa, urabizi ko babunganira no ku ifumbire. Hari inkunganire leta ishyiramo ku ifumbire y'umuhinzi, kuko nayo ifumbire igiciro cyayo cyaratumbagiye kiri hejuru. Umuntu ugiye kuvuga ngo agiye kubikora kinyamwuga Paula, ntabwo wazabona ifumbire ukoresheje ushobora gusanga n'ubundi, kuko ubuhinzi burahenze. Burahenze, abantu ntibazi kubyumva gutyo. Ubuhinzi burahenze, kuvuga ngo ugiye gushora mu buhinzi hatariho izo nkunganire biragoye, ku buryo wahita uvuga ngo aka kanya uraza guhita wunguka. Hakiri imbogamizi nyinshi zitandukanye twagiye tugarukaho, ikibazo cyo kutamenya natire cyangwa se kamere y'ubutaka, ikibazo cy'iyo fumbire ihenze, ikibazo cyo kuhira nabyo bihenze kugeza kuri ubu ngubu. Aho ngaho naho leta yashyizemo nkunganire ngira ngo ikindi, inyungu mu ishoramari ry'ubuhinzi iracyari nto, ariko mu gihe iyo leta ikomeje gushyiraho iyo nkunganire, nabwo tutazi izamara igihe kingana iki, nibura hari icyo biri gufasha abahinzi. Minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi Dr. Musafiri Defonse mu kiganiro bamaze kugirana n'itangazamakuru we na Dr. Agnes Kalibata umuyobozi wa AGRA ndetse na perezida wa IFC ku mugabane wa Afurika, minisitiri avuze yuko mu Rwanda hari gukorwa ibishoboka byose ngo izo mbogamizi zose ziveho, hongerwa ishoramari mu buhinzi, hakangurirwa ba rwiyemezamirimo n'abikorera gushora imari mu buhinzi, ndetse no gukangurira ibigo by'imari gufasha abahinzi gutanga inguzanyo, kuko abahinzi bavuga yuko aka kanya ibigo by'imari kugira ngo bizamuhe inguzanyo ashora mu buhinzi bikigoye, bitewe n'uko icyo kigo cy'imari nacyo kireba inyungu kizakuramo, kikabona urwo rwego ruracyafite imbogamizi nyinshi zigiye zitandukanye, zirimo ibyo byo kutuhira, zirimo imihindagurikire y'ikirere. Ariko ibyo byose yaba Dr. Edouard Ngirente nk'uko abigarutse mu ijambo rye na Minisitiri Defonse Musafiri uko abigarutseho, ikintu cyo kunganira abahinzi muri gahunda zigiye zitandukanye biri muri bimwe mu bizagenda bibafasha, ndetse no gutera no gukora no kwita cyane ku gukoresha ikoranabuhanga. Urabizi yaherutse gutangwa amatelefoni ya smartphone ku bahinzi ku giciro kiri hasi, mu rwego rwo kugira ngo bajye bamenya amakuru yaba y'ibihingwa yaba n'ay'amatungo, bityo babashe kuba bakurikirana byoroshye ku ikoranabuhanga bitamusabye gutakaza igihe n'amafaranga, wenda ajya kureba veterineri n'ibindi, ku buryo bishoboka ko byamufashiriza aho ngaho. Yego, reka tugushimire cyane Kevin. Urakoze cyane Paula. Yego, urakoze cyane kuba tubera, ngira ngo uraza kubitugeza ku buryo burambuye. Arakoze cyane Ibarusha Umuhe wihoye iki Kevin Christiana, n'abashimira mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV. Nshimira cyane Jeff Nozema uri kumfasha kugira ngo aya makuru abagereho gatanu kuri gatanu, naho njyewe ndi Maripa. Niyo nkuru, mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.